abana b'iyi minsi nabo bonakumira bajya bavuga ngo urukwavu ngo rushaje ngo bararuda. Nope. Kandi kera urukwavu iyo rwabaga rushaje rwonkaga abana. Ese sistema niyo kugana ikoresha nyanja ninjye ntunga abana. Umae wa muu sindeiru nani? It's me, Mario. Have you got in Jacob? You've done a mob. You've done it.